Bituma urushaho kugabanya kunkunda. Gusa ikosa nk'iri sinzarisubira. Tuff G, haha. Mu buzima turakunda, tukirengagiza akabo dukunda, ko bashobora kuba bafite abandi babakunda. Mu buzima turakunda, tukirengagiza akabo. Gusa mbore, ntabwo nabishakaga. Sasa arigoma uzajya kwita abantu bakubwira ntabwo babishakaga. Gusa boss, ntabwo nabishakaga. Umva shasa, arigoma ibyo ntabwo bishoboka byose. Kamaze nkube ikiga nk'icyo wari uri mukina. Mugumye mu njye guhamagara frere. We, ubaye iki? Haruguru birankubiza ibihungu bibiri. Ibihe bihungu? Biri hariya dore ku muyembe. Petit frere kwa ninde wakutinyuka gukubita petit frere mwana? Maze ko nandi kwikina bikaza binkubita. Umva, tugende nkubita izo ngegera, tugende, tugende. Akuse bwo kuki wasimbuze cyane hano urabatinya? Ako ntituriya wambwiraga, kanze n'ugukosore aho ngaho turi nkurikira, kanze mbagukosorera. It was at this moment. Ikibazo iki ninje nyine ngo mundagire nimba kwa Alfred ari muri ibi bice, ntabwo Data ndi. arababeshya, yari yambwiye ngo aje kubakura. Yego rata, petit frere harya, nari nibagiwe mwana, uzi ko uko mumvunaguye ntaratanga mituweli. Niko sha, uracyavuga? Reka reka, mvuga ntabwo ari njye uri kuvuga, kuko ni umuzimu wanjye, kuko njye napfuye kare.